Mu minsi ishize nibwo hagiye inkuru hanze ivuga ko Bebe Cool yaba yaratekewe umutwe na Mutesi Jolly. Byamenyekanye muri iki cyumweru hari kuwa kabiri tariki 16 Kamena 2026. Bebe Cool wo muri Uganda yatangaje imuha ku mbuga nkoranyambaga zishinja rwiyemezamirimo Miss Rwanda 2016 kumutuburira akamwiba amafaranga n'ibindi. Mu magambo ye avuga ko hari nimero yamwandikiye ubwo yari yagiye kureba umupira wa Arsenal imubwira ko ari Jolly wegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2016. Bavuganye ibintu byinshi ngo biza kurangira amutekeye umutwe aramwambura. Uti byagenze bite rero? Mwicukumbura ryakozwe byamenyekanye ko Bebe Cool yavugishijwe n'umuntu wiyise Jolly, ndetse ko nimero avuga mu Bwongereza yamwandikiye koko iyo nimero yaramwandikiye. Kandi byamenyekanye ko iyo nimero imaze imyaka ikabakaba 2 ikoreshwa mu butekamutwe bwiyitirira Jolly, ko hari ibirego byanyujijwe ku mbuga nkoranyambaga kuva 2024 biyirega kwiyitirira uyu mukobwa w'icyitegererezo kuri benshi. Ricukumbura kandi ryagerageje kumenya niba koko uyu muhanzi yaba yaragerageje kwegera Jolly ngo amubaze, cyane ko atamubura. Rigaragaza ko atabikoze ahubwo ko yahisemo kubyifashisha ahinduranya izina rya Mutesi ndetse akaryifashisha mu kongera kuvurwamo itangazamakuru ryo mu Rwanda no muri Uganda. So muri kumva rero ko ni ibihuha ntago ari byo.